Hello you guys, ngo mumeze gute se? Reka nizere yuko mumeze neza. Uyu munsi nabahitiyemo kubatembereza Palm Jumeirah cyangwa ikirwa cyakozwe n'amaboko y'abana b'abantu, kikaba gifite ibikorwa remezo cyangwa cyubatseho inyubako nyinshi, amapartema, amahoteli, beach, umva nakasamu. Ino nyubako ndende mureba ni inyubako abantu basura bashaka kureba Palm Jumeirah, uburyo yubatse, uburyo bakozemo kino kirwa cyangwa uburyo kino kirwa gishushanyije. So kwinjiramo rero iyo ubukinze online ni jana ni 100 dirham, wa bookinga waba uhari live ikaba ari 150 dirham, ariko online sikunda gukunda kubera yuko iba ari full book. So iki kirwa rero kiba gikiriho zino apartment mureba, harimo amazu menshi y'abastari byamamare, harimo ya Cristiano Ronaldo, hakabamo David Beckham, hakabamo Brad Pitt na Angelina Jolie. Umva harimo ibikorwa by'abastari benshi byamamare benshi muza ama apartment menshi y'abastari. So ino ni tano ica hagati mu mazi werekeza kumera za Palm Jumeirah, ku mutwe w'iyo palme nyine. Ino ni tano rero ica hagati mu mazi, ikaba turimo kwerekeza ku kirwa cyacu kumera ahantu hari amahoteli meza, amahoteli ahenze. Umva hararenze hano hantu, hakaba hari amapartema meza cyane, ariyo Royal Atlantis, hakaba iyo muri ndabya amahoteli hari, ariko hari amahoteli menshi n'amapartema menshi, hakaba ariyo na Atlantis. So nuko naberekaga yanzu, iki nicyo cyakirwa cyacu. Iyo uri muri yanzu urebera hejuru ukareba kuntu Dubai yubatse, kuntu bagiye bubaka baba bakora za palme nyine, kuntu bagiye bashyira bakora ibirwa mu mazi hagati muri Indian Ocean. Nago wabyumva kuntu ibi bintu babigezaho cyangwa kuntu babyubatse, ariko mu byukuri aha hantu urahagera ukabona ni ibintu bitangaje. Niyo uri mu ndege ugiye kugwa ku kibuga cya Dubai, uhaca hejuru ureba kuntu bikoze nk'ingazi, nkuko ino video twifashije irimo kubibereka. Nago wakumva yuko ushobora kwibaza ati ni gute mu butayu hashobora kuba ubuzima, cyangwa hashobora kuba ibikorwa bimeze gutya biruta ibyo ku butaka busanzwe atari mu butayu. Ushobora kwibaza ngo ku mucanga abantu bubakaho gute? Dore ngiyo kuntu ishushanyije, ikoze nk'ingazi neza. Iyo uri hejuru rwose ya nyubako nababwiraga wishyura kugira ngo urebe Palm Jumeirah kuntu yubatse, nuko nguko iba igaragara. Hariyo imihanda yerekezayo, haba ari imihanda yo hejuru, hariyo umuhanda uca hejuru wabanuza ku bantu bashaka kureba Palm Jumeirah neza. Ushobora kwifashisha tram ushaka kugira ngo usure cyangwa urebe neza zino palme, cyangwa ugire view ya Dubai. Nguko rero uko nuza ikirwa cyacu kimeze biratangaje. Hariyo activity nyinshi uzagisure. Dore iyo uri mu ndege ni kuriya kiba kigaragara, cyangwa iyo uri muri ya etage ndende, nuko ikirwa kiba kimeze. Ni kinini cyane, kiriho ibikorwa remezo, kiriho amahoteli, kiriho activity nyinshi, hariho ama beach nyingi, White Beach. Ahangaha ni kumera zikirwa. Uri mu muhanda ushobora kwibaza, urimo kugenda gutya, ntabwo wakwibaza yuko uri hagati mu mazi, hagati kure, kandi utatekereza yuko ari hafi hano. Ni hagati hirya kure kabisa. So urabona hari ubuzima, hari ibikorwa remezo. Ntabwo wakwibaza yuko ari mu mazi, ntabwo wakwibaza ko ari igihugu kiri mu butayu, ntabwo wabyumva. Ahantu uratemberera ukaryoherwa, hararyoshye kwifotoreza, hararyoshye kuharuhukira, ariko harahenze nka hoteli yaho. Nakasamu. Ibi abastari benshi niho bakunda kuba bari, niho bakunda gusohokera, niho bakunda gutemberera, niho bakunda kuza kurira ifaranga. Nawe rero ushobora kuza mu bikorwa bya twadizime, ushobora gutemberera hano hantu. Hariyo attraction nyinshi, hariyo ibintu byinshi nyine. Ubundi kenshi nk'abantu bakunda kuza iyo bashaka gutembera, kuruhuka, bashobora gutangira saa 2 za mu gitondo ushaka gusuramira nkino Palm Jumeirah.
ukaza batangira activité zawe. Kino kirwa rero gikozwe n'uruti rumwe ruriho amashami 17. Buri shami ririho inyubako nyinshi, ririho amahoteli, ririho amapartema, ririho imihanda. Noneho runo ruti rufashe amashami akaba ari wo muhanda principal ugenda usapurayinga kuri ya mashami. Yeah, welcome again. Rero turi kuri cya kirwa cyacu. Nashatse kubereka aha ni ku mpera z'ikirwa, amazi ngariya aha ni hagati mu mazi, ntabwo habyumva. Kino kirwa ukuntu bacyubatse, barabanje bakamya amazi, barangije bamenamo umucanga n'amabuye, bizamuka hejuru birengera amazi. Buriya n'amazi ntabwo ino nyanja ntabwo ishobora kugira umuhengeri ushobora kuza ngo urengere ariya mabuye, ntabwo bishoboka. Tuzi yuko dusanzwe tumenyeye yuko iyo turimo gukora ibi tugiye kubaka dukoresha umucanga na beto, ariko ubu hano bo bakoresheje amabuye n'umucanga kugira ngo babashe kubakaho ibikorwa remezo, bubakeho amahoteli, bubakeho imihanda, bubakeho donc bagire ubuzima. Iyi hoteli ni nziza cyane, ni nziza cyane, iri muri hoteli z'akasamutwe ku isi, ni hoteli zitangaje vraiment. Inganze mbatemberezemo ndani murebe ko imezemo ndani, ni nziza, hoteli nziza cyane. Ahangaha ni mo ndani, ni muri amashopu, ari n'amashopu arimo ndani, arahenze, imyenda yaho irahenze. Ni baga z'abakobwa, ariko umva ntabwo igiciro nakasa mutwe wallahi. Ifite view nziza cyane, ifite ahantu inyuma ushobora kwicara uri kwinywera agacyayi, ushobora kwicara ugana n'umukunzi wawe, ushobora kwicara ni heza cyane. Abantu haba hari abahasohokeye abantu benshi kandi abantu b'ibiciro. Nawe rero ndakurarikira kuza gusura ahantu nk'aha ngaha. Mbere y'uko winjira muri ino hoteli ubanza kubakinga online. Iyo uje babanza kukubaza niba ufitemo booking, mbere bakubaza aho werekeye. Hari security irenze cyane, so ubanza kubukinga. Reka dutembere mu ndani turebe uko bimeze, ahantu ushobora kwifotoreza, ahantu ushobora gufata agafoto k'urwibutso yuko wageze. Iriya foto n'ahandi wayibona mu Dubai cyangwa ku isi hose, yuko wageze muri Royal Atlantis. Ifitemo amashop, ifitemo coffee shop, ifitemo amaresitora, ifitemo irimo amaduka menshi cyane. Irimo amaduka aho bacuruza amazahabu, amadiyama, amagoldi, imodoka z'ibiciro murazibona. Nyatari. So iyi ngiyo rero ni Atlantis. Iyo murayizi kera, iyi ni abantu benshi nekereza yuko bayizi cyane. Ifitemo activity nyinshi ushobora kwishimisha kuva mu gitondo kugera, ushobora gukora kuva mu gitondo kugera nimugoroba. Nagerageje gukora zimwe muri activity zirimo muri Atlantis. Zimwe muri activity zihari nagerageje gukora Atlantis water park. Ifitemo utangira saa 2 za mu gitondo bakarangiza saa 12. Kwinjira ni amadolari 300, almost $100. So ino activity rero irimo ibintu byinshi, ibikorwa byinshi. Ibaza nawe ahantu utangira mu gitondo ukarangiza nimugoroba saa 12. So nawe rero ushobora kuza ugakora zimwe muri activity ziri muri Atlantis. Irifitemo activity mesh cyane. Ibaze yuko wibagirwa kurya, wibagirwa yuko kushonje. Niba wakunze ibyo dukora cyangwa uburyo tubagezamo update z'aba Dubai, wanyandikira kuri Facebook
Adonai Shilo cyangwa ukanyandikira kuri Instagram kuri account ya company Kwetu Bola Tours cyangwa ukabanyandikira kuri page kuri channel yacu ya YouTube hariho nomero yanjye ya WhatsApp. Nta kibazo, any service yose ukeneye wambaza ukamvugisha, nta kibazo. Wakora subscribe kuri channel yacu ya YouTube. Ciao ciao, nakagaruka.